Harya ngo rejective cyangwa umuntu akujyane ku Când eva sutar cu ei ambiții, ni fresh mani, ni ingineri, ni anul arbu. Iangom cap jandi, jara ta cai, vam gheco, angari uba bitai. Jeco ei fatere, eu cu jango, bașe cu cora business. Nu nese, brete, brete gata. Iangom cu bita mono, ze mono. Da, eu mai bitai, vara bitor cu ei bita, nu anul cu gata. Ia mama, eva abdi bati. Eva, eva, eva. Sigai mu va ocașa. Drama, nari. Ine. Chiar chiar cine zânia? Vam găco ingo ibihari biangom găb biang jata cai vam găco golihan golor nicio chiar chiar cine zânia? Biangom găb jata cai gute. Anu nine? Vam găco jata cai adresa vam găco nine are nivel nare ușat golero mungavim ma agenda na. Iar ce ușat? Ai trai tu cum faci prea? Ok, sau ma coi. Mudugudu gatashye se imese bite ko ndewa ahi ah narembe tihagarika banshumbikiye mu hano ngo gucumbikiye mu hano nese byakugendekeye bite
Nu ne uiți vei ringa, când eva uie bunzuri mumarira, pia cu gen de cebi. Avai ce se cai? Hanje nini, dima da cu vazi ceva avai na bun, na bun o omane zero na bun jai mucuz. E nimva kwiga hanze numve ngo bagiye mu gipadi ubu cyane n'abasukuru nabigira rwose byanyobeye ariko se nawe kimwe nkareka nkwibuka none se kwabaho amahitamo y'umuntu ubwo niba ari yo mahitamo yahisemo wabigenza ute kuntu kandi menye ko atari we mfura mu bahungu akaba ntabe n'ubuheta kose kandi byihanganye ni wowe nyine nashyize mu mutima wanjye ari se ubwo ntabwo yakweretse ko ko mutari kumwe uzabigenza ute rero aho kongera inama mu makuru umva amagambo uri kumbwira ngira basi ukuntu namukura mu gipadiri akandongora
bari yo namungira naye ibindi byo byihurere umuntu ukuru ngina uriya rero ikintu wowe ugiye kuzakora ni ikintu iki iki kimwe aho bamwohereje ubu ari ntuhaze uzagenda nugerayo uzasaba kuje kumusura hanyuma bazaguha umwanya uzaganira nawe muzaganira hanyuma none ikiganiro mugiranye hanyuma umwibutse amasezerano mwagiranye mukiri batoya yego nyuma yaho ngaho rero uzamunaza mu kiruhuko uzamusaba ko asaba kuza mu kiruhuko naza mu kiruhuko nibwo noneho muzongera mugasubukura aho ngaho nagucikira aho ngaho uzamenye ko birangiye ntabwo uzongera kumubona iyo nama niyo kuko n'ubundi niyo tuganira mbona ashaka kubyemera nkabona none ashaka sindamiye iruhande rumwe mu by'ukuri kandi ikindi nanone uribuka ko iwabo hariyo hari inzu aza akaruhukiramo sasa noneho uzamusanga muri iriya nzu aruhukiramo ye yaje mu kiruhuko iwabo noneho rero muri iyo nzu nagucikiramo uzahita uhira ariko se uzizi cyane nawe urazizi kuturusha kandi ni sengera nazi cyo gukorera umugabo ku buryo wenda ahita yimbura ibitekerezo ukabona gise hinduka mbona azanza bari byo mukorera ahita yimbura ibitekerezo wenda nabira nana bisubiremo ariko siko iyo namungiri ariyo ngiye ariko buri uribuka cyagiye twatuna mwajyaga mukora kera atari yagenda no twibuka se niwongera ukatumukorera sha uza nasubirayo ngaha honde nishoka gukina byonyine nibyo byatuma umuntu none se gukina bibyari iki ako tugakina ego irise muzaba musanze mu nzu iwe kandi muzaba muri babiri gusa none se ubwo icyo mutazakora ni iki ni wirangaraho kandi urasa ni tubikora nana gazasubirayo bitewe n'ukuntu ni kandi nigeze numva hari ukuntu nawe yigeze kubibwira ukuntu ntabwo azasubirayo kuko uzaba umufatishije neza urakoze gushima kandi Meze neza y'agafaranga kabonetse ibintu birahinduka sha kabisa ndabona meze neza n'ukuri ko mbona se warize byagenze bite oya ntabwo narize ndabona warize cyane ibintu byacu twisiga nabi oya ntube singatara marira wabaye iki yagenze bite ngo nyine naguteze amatwi kugira ngo uko ndabona ufite ikibazo n'ukuri warize pe birisere warize biranagaragara ubwo ndabona hano abana hahanaguye cyane sinzi turakunze ninde se wakunze rero nari nzi ko buryo umukobwa ari utwara undi musore ntabwo nari nzi yuko nini nibi bavuga ngo ni igipadi gitwara umusore neza kikamutwara kikamumva mana yanjye kikamutwara ukajya ngo ube ubere ko nahise ni umusore wakunze igipadi kiramutwara cyane ari umusore twiganye dukundana ngiye kwiga iyo hanze ngarutse sanagiye mu gipadi rishaka ninde se mana yanjye umusore witwa Manuel yoko Manuel twe twararize turayarira ubu twariyakiriye Manuel nawe se waramukunze ntabwo ubizi wowe Manuel mva Imana rega ntiyatwara abasore babi Manuel naramuririye hamwe nenda mva gupfa ibyo urabizi uzi indege namurwariye
Gutse. Uzi indege namurwariye. Rimwe se kabiri se gatatu sinari ne. Ibyo byo byore nimba ari Manuel wakurijije yakire nako nakwe kwari yakiriye. Sundu wundi Manuel abaye rukomeye akonda umuntu. Ndatekereza atagukunda. Kwani shoko atarahunze ariko nge nari naramukunze. Kuko urumva ni umusore w'ikitegerezo. Ureba muri karitse yari itondaga ari we musore dutangira uru. Yankunda kubera ko yari anasezeranyije ko tuzabana tukira abana nyine. Nje nibwo navuye kwiga hanze nje sanga cyo muri party. Urumva gye we yari asezeranyije se byari kuwe ntabwo yagusezeranyije. Urumva arimo itandukanye se byo. Ariko kibera inkurarira urifashura rero karira padi shareka ngusa burya kabigase ko nkakeze yes umva ihangana arinzi kugiye kungira inama none nawe kumbi waramukundaga kumbi urimo uranaseka ihangane nuko nico kintu cyo nyene n'abakobwa bwo ntago bakigira abantu ina ugize ngo ugiye kungira inama ngunone ngongo wifa none se umuntu aratababaye kagumasa umuntu arira ukababaye se byo aho kungira inama y'uburyo namubone wenda twahuza na wenda we waramukunze se byo ariko ngiye kukubwira yuko yamasezerano yuko tukira abana yuko tuzabana niturangiza amashuri ngiye nagiye kwiga hanze we nje we yize mu Rwanda gisanga abaye padi none aho kugira ngo ngire inama nzima ukuntu namubona ukuntu wenda ukuntu nabigenza none uri kuseka koko nta nama nakugira ko padi twese twaramukundaga nimba yaragusezeranyije yabonye bidahura yigira mu gipadi wowe ihangane ihangano zabona n'abandi basore beza niyo nama nakugira